Karame. Ushobora kubwira mama? Okay, ngaho mama yegere hano, araza kumbwira. Nawe uganire na mama nta kibazo. Oya, wikweguka, komeza uryame gutyo. Nta mbaraga uragira. Ngaho uganire na mama umubwire. Mubaze. Iki mama? Mbwira. Umwana wanjye. Umwana azaboneka. Azaboneka. Bobo nawe arahari. Bobo yaciye umwana. We? Look at me. Look. See the dress? Hmm? Ubu tuvugane twitegura kuba Madame Scott, ukuntu nzajya nambara. Hmm? Mbese ibintu byose akunda. Urakoze kwibonekeza. Look. Ndasa gute? Nabi. Ubwivuze nabi ndabyumva ni neza. Erega wigira ishyari birambereye ndabizi. Ntukajya ubona ari we bibera ukajya mu mutwe ntibyatubera. Se ko niko navuye muri mood noneho byakugendekeye bite? Ikibazo ufite. Okay. Hari ibi rero numvaga uri kubowa ndavuga ngo reka nze mbimutere amasitori turebe ibyo ari byo. Neza. Tumaze iminsi tuganira ku bintu bya Miracle cyane. Ariko ibaze ko nta solution tujya tubona. Ubundi ubu amaherezo bararaya. Ushatse kuvuga iki? Amaherezo nyine ni ukuzatanga umwana. Ariko Zera, ngende nibaza ikibazo cyawe. Ubundi urukirumira habiri, ururuvu, uri kimwe mu bintu byose. Umunsi umwe uri kuri kote yanjye, indi minsi kuri kote ya Kamariza, nyine uri umujabizi. Ubundi uherereye ku kihe gice ngo tumenye nyine uburyo nyine tumenye ifu usonzemo? Akambwiza ukuri sibyo? Uri mukuru wanjye, ndakubaha, ndagukunda. Rimwe na rimwe ngiye nakemera no gushyigikira amakosa yawe kubera ko uri umuvandimwe wanjye, kuko uri mukuru wanjye. Ariko hari amakosa ntakivangamo. Hari igihe ubona umuntu ari kurengera, gushyigikira kuko uri sister wanjye, mu bindi nagushyigikira, ariko hari igihe rwose mbona nkavuga se wamugana amaherezo ntayawe. Turajya nkubwire ngo iki? Jye sisi reka nkubwize ukuri pe, amaherezo ya Miracle, ibi bintu duhoramo byo kumuhisha, izi ntambara duhora turwana, nzi neza ko umunsi twafashe umwanzuro tugatanga umwana w'abandi tukamushakira mama we, dutekereza ko ari Kamariza, ariko niko twe tubikeka, ntabwo tuzi ko ari we, ariko tuzamutange nibwo tuzaba mu mahoro. Sezera, bwari mu gihe wumva agahinda mukuru wawe afite. Njye ndakumva sheri, ndakumva, ariko nanone ntabwo ikosa rikosozwa irindi. Sinzi niba icyo kintu uri kucyumva. Ese wibaza amafaranga amaze gutanga kuri uriya mwana ukuntu angana? Ese yibaza urukundo ukunda uriya mwana ukuntu rungana? Rero mubwire muvandimwe, biri too much, sibyo? Okay, reka mubwire iryanjye rya nyuma. Ndabizi neza ko Miracle nigera mutoye, ndamuzana ahangaha ndamurera, umwana muha urukundo, umwana mu rukundo. Miracle nzamwijishura ari uko isasu rivuze. Nanjye ndakubwiza ukuri nka murumuna wawe. Ubu se Kamariza afite amafoto yuko ari uwe? Wowe se ufite amafoto uri kubisiba? Sibyo yuko nta nubwo tuzi ko ari uwe, ashobora no kuba atari uwe. Ashobora kuba atari uwe, ariko nyine amaherezo y'inzira ni mu nzu. Rwana, urwana intambara, ayo masasu azaza nta ribi nayo tuyajyemo turase. Okay, stop. Zera, ntabwo wagakwiye kuba ari umuntu ukunjomba icyo mu mutima. Ntabwo ndi kukujumbura, abizi mfatanyije nawe muri byose pe. Basi jya umbeshya, basi ariko unyereke ko turi kumwe, niyo waba uri kumbeshya. Sisi, njye ndakumva, akababaro kawe ndakumva, ariko nanone nkakugirira impuhwe, nkibaza nti umunsi noneho umwana yamenye ko twamutoraguye, akamenya ko noneho ibyo iki gihe cyose gishize wabimuhishe, kazakwanga urunuka, aho uciye akahacisha umuriro. Ibaze noneho wamukundaga, urabyumva? Ibaze umuntu ukunda nyine iyo yakwanze, urabyumva agahinda ubana nako, icyo gikomere, sibyo? Azakwanga, akwangisha abandi ayo mafaranga waruhiye umutakazaho. Umwana yakabaye anakura akavuga ati yaramfashe arandira, atari mama ampa urukundo. Igihe kigeze abonye ko nakakira kumenya yuko yantoraguye, arabimenyesha, noneho akaguha urukundo anabizi. Ariko igihe we ubwe yabyivumburiye utarigeze ubimubwira. Sisera, waba usobanukiwe neza caractère y'uriya mwana? Waramubonye? Ujya ubona ubugoma agira. Njye narakubwiye, Miracle afite amahane anarenze. Si wabonye cya gihe ukuntu yaranyishe? Uribuka ambwira ngo: "Se ma," ngo, "ubundi papa ari hehe? Kuki ataza kunsura?" Uri kumva Miracle namubwira ijambo nahita agenda. Ajya he? Uriya ni umwana, nitwe tumufite. Ni agasaza. Umwana uko umureze niko akura, sibyo? Wowe wamuganiriza ukamugamira, njyewe uku n'uku, uku n'uku niko byagenze, ukamubwira ati ariko ndagukunda, ndi mama wawe kuko ninjye wakureze. Uriya aracyari n'umwana, kubimubwira biroroshye, ntabwo umeze nko kuzabimubwira noneho ari umusore, hari umuhungu w'imyaka 20. Ubu se nkanjye wambwira ngo warantoraguye? Eha, reka noneho nguhe urugero ruto. Si ureba kuri mukuru wanjye? Reba ukuntu nkukunda, reba ukuntu nkwizera, ibintu byose nkwizera, ngushyigikira mu bibi no mu byiza. Ibaza aka kanya uhise umbwira ngo burya ntabwo uri murumuna wanjye, narakubeshye. Ibaze Ubuse ukuntu se nakubeshye? Nawe narakubeshye, nawe uri murumuna wawe. Ehe, ngabimbwire nawe mpite nkuniga urebe. Sera, nyine hari ikintu ushaka kubwira. Umva, nyine imyaka yose tumaranye iri ibanga naguhishe. Nyine ubwo nkuborozwa. Ehe, si uri gutekereza ukuntu ugenda yagiye guhita muturumbukana? Uko niko Miracle umunsi yamenye ko Nubwo ndi guseka ariko ndababaye. Reka ndakumva. Kuko Miracle yari ageze igice kinini cy'ubuzima bwanjye, byonyine no kutamubona hafi yanjye ubwabyo birantusha. Noneho nkibaza igihe nzabona ari kumwe na Miracle, nkibaza igihe nzabona Sara, birimo mbyumva. Ariko nyine Imana yemeye kunzinda nyine kugira ngo mbe muri ubu butayu. Si niwe ujya ukunda kuvuga ngo ni umunzani w'Imana? Uyu munzani urandemereye, Zera, uyu munzani urandemereye. Niba habaho ikintu kibi mu buzima ni ukubura urubyaro. Icyampa nkipfira. Ndi kumva noneho unaniwe. Wasiwe, wasiwe. Si ni wowe ukunda kuvuga nyine ko yari umunzani? Ako si umunzani Imana yaguhaye, umunsi wagutsinze kuri finale bizagenda gute? Reka mba ngufitiye ubwoba, guhangayike. Nyine karibu. Kamari, Kamari, ntabwo umeze ute? Hmm? Mama, uribaza ko naba ameze gute? Ntegereje Bobo ngo asobanurire buri kintu cyose, ambwire impamvu yanyiciye umwana. Ngo? Mama, ibaze ko Bobo ari we watumye umwana wanjye apfa. Uvuze? Ntabwo numvise neza, subiramo numva. Ngo Bobo? Bobo na Ryaha baraki. Nibo banyiciye umwana mama. Ibaze umugabo. Vugisha ukuri. Mama ndashaka kubonana na Bobo. Mama ndashaka kubonana na Bobo. Kamari, uravuze ngo Bobo na Yandaya nibo bishe umwana wawe? Yego mama. Njye namaze namenye amakuru, njye narindi mu iperereza ryanjye. Namenye amakuru yose. Niyo mpamvu hari nasanze muri koma kuko meruka bari kubimbwira ntabwo ndi bumubabarire koko mama. Mama sinzi ikintu ndi bukore. Ntabwo mbyumva. Ubwo ntabwo ari umuntu waba ashaka kubatera. Ntabwo ari we mama, mbabarira. Bobo byose yarabiri inyuma. Ese ntabwo wibaza icyatumye abana n'uriya mugore? Umunsi mbura umwana wanjye nje kwinginga Bobo ngo nambabarire tujye gushaka umwana. Niwe munsi yari ari kumwe n'iriya habura. Yanyirukanye mu rugo rwanjye ari kumwe n'uriya mugore. None ngo ni abantu bashaka kudusenyera urugo mama. Ibaze icyo kintu. Kamari ko numva ntabyumva. Mama wijya ku ruhande rw'uko Bobo ari umwana wawe. Nanjye shyira mu cyimbo cyanjye nkaho naba ndi umukobwa wawe mama. Oya wijya ku ruhande. Ibintu byose byabaye ubireba mama. Wijya ku ruhande rwe. Ntabwo ngiye ku ruhande rwe ahubwo ndumva ntabyumva. Ubwo se Bobo yatinyuka icyo kintu? Koko mama Bobo ni inyamaswa. Mama Bobo yanyishe. Mama Bobo ni umutindi n'umugome. Ibaze kugira ngo akunde abane n'umugore, akunde asohore mu byanjye, anyicire umwana. Ari nayo mpamvu yabeshyaga ngo ntabwo uriya mwana ari uwe. Angerekaho akunda ngo inda ni iya Scott. Scott arikabara ry'uriya mugore. Ibintu byose baragenda baranyina agakino mu maso yanjye mama, bituma umwana wanjye abigendera. Mama ntabwo Scott nzamubabarira. Ndashaka papa. Mama Bobo ndamwica. Ujya nambara kuragira. Mbabarira muga. Meze mute aho ngaho? Muga ngwino uyu muntu ntaragira imbaraga. None reba agahinda ibyo karimo kumukoresha. Meze bite kuri kuva gutaha ntagusezerera? Muga ndashaka gutaha nakize. Ngaho ndagusezera humura icara kwanza tuza tuganire gake. Sibyo? Igama kwanza. Sibyo? Mugabo biranshobeye bigiye bose biranancanze. Gusobanurira gihe byambwira ndumva. Kamari bimeze bite? Bihabanye n'ibyo nagatekereje. Ariko ndabona yatuye afite n'agatege gahagije bimeze bite? Ndashaka gutaha ngiye kubonana n'umugabo wanjye. Nonese kwivuga n'uburakari hari ikibazo gihari? Mama yakubwiye impamvu? Byandenze numva ntafite aho nabihera. Arimo aravuga mama. Mugasezererana. Kamari bimeze bite? Mama mugasezererana. Ngiye kubonana na Bobo. Ngaho wigamye ngiye gusezera n'ubundi igama ko tukwanza banza uruhuke. Ngo bamaze kunywa? Nta kintu. Uzaramaze kunywa? Ntacyo nshaka. Mama. Kabyuka yindi sura bigenze bite? Icyo byose hari ikintu. Yibutse icyamujyanye muri koma. Ni iby'umuryango. Okay, mama. Nari ngiye kubasezerera kuko ndabona afite imbaraga ameze neza tumaze gupima ibizamini n'iki. Ngiye kubasezerera agende. Kamari ngiye gusezera ugende sibyo? Mwe muganira gato nari sinima kuzi musezerera. Ariko wambwira umeze neza tukaganira. Ku inshuti yanjye tujya tuganira byinshi wambwira. Meze neza cyane. Yego. Kambona atari wowe nziza. Okay. Reka nze amasezerano. Sio karibu. Ça va? Umeze neza? Urakomeye. Yego. Karibu. Merci. Muraho. Bite se? Sawa. Umeze neza? Ça va? Umeze neza? Yeah. Natwe turaho. Mukuru wanjye umutwaro uri kumurya niyo mpamvu uri kubona ari kurira. Ashaka kanini ku mutwe cyakanywa amazi menshi. Umaze kuyanywa? Okay. Niko tugendereye gutyo utigeze no mumpamagara. Turasi ugira ngo ni ngombwa ko buri uko nje hano nzajya mbanza guhamagara. Wapera kugira ngo nkajya naza habaye mu rugereka. Umeze neza. Uraza kumera neza umutwe. Uranywa amazi menshi rero. Hani ninde ugukingurira kuri gate? Ni Miracle. Okay. None ko waje utampamagaye noneho kandi ubundi. Ntabwo ari ngombwa rero ko igihe cyose nzajya nguhamagara. Nabwiye ngo hano habaye mu rugo ndi hafi naza nkabasuhuza. Ndibaza nta kibazo kirimo. Nta kibazo. Ntabwo ugikora mu ntara? Oya. Ntabwo ari we nyiri urumva misiyo yanjye yararangiye n'ibiki. Ndamera neza. Ndavuga ni nta kintu nyiri kumarayo. Terera telefone yawe. Reka mube muganira mbe ryamyeho gato ndumva ntameze neza. Ubwo nimba nasinze ntatera kumperekereza. Hani kubera iki umaze umwanya ugana gute hariya? Uzi. Nibwo narinje ngiye. Okay. Nuvuga ngo wenda nimba nari ndi kugana na sister story twateraga ziraho. Ari nayo mpamvu yasitse cyane umutwe uramurya ntabwo abyumvise. Ntabwo ngize ngiye nibwo nyize usa n'iko ndi yarandi kumara iki. Okay. Nimba noneho wahise winjira nyine. I mean, nimba nta mwanya wawe wamaze hanze ni byiza. Anyways, I'm happy. Wishimye? Yego, nishimiye ko wagarutse inaha. Nanjye ndishimiye kuba turi kumwe ndi hafi hano. Numva nanjye mba nishimiye kuba hafi y'umukunzi wanjye. Yego. Ngira ngo ushaka nkakubona. Ibintu nk'ibyo. Ubu ndahari noneho ni njyewe nawe. Ndi kumva wagira warwaye amagiripe kubera ukuntu ukunda kunywa ibintu biri cold kandi amereye nabi kubi. N'ubu ngubu nyarwaye maze mu bintu bikonje. Basi jya ubireka sibyo? Ntabwo nabishobora. Okay. Nyine nanjye nari ngukumbuye uje ndi no kugutekereza. No muri story twateraga na sister wanjye twakuvugagaho. Bamvuzeho iki? Yari kumbwira nyine ngo uritonda. Ndagerageza. Yego. Nari nanjye ariko. Nanjye nuko pe kandi ni byiza kuba utekereje kuza kutureba nubwo. Erega ntabwo nakwanga kuza ko akanya kose mbonye aba ari amahirwe yo kugira ngo byibura menye uko waramutse, menye uko wiriwe. Mba mbikeneye cyane. Umuntu ukunda buriya ntabwo wamuba kure igihe kinini ngo bikunde. Rero ndi kumwe nawe kugeza ubu, njyewe nawe ntabwo uzongera kumbura. Nanjye ntabwo nzongera kugukumbura, ni ukuvuga ngo igihe cyose. Tuzaba tuvugana buri gihe, buri gihe, buri gihe. Ahubwo ugomba kujya uhora umwumbura. Okay. Ariko hatarimo ibyo kumbwira ngo nze kukureba, kubera yuko sister ntabwo nyine abyumva cyane, uretse ko nanjye- Kubera icyo atabyumva? Nyine urumva bafite impungenge, umusore n'inkumi mu nzu imwe, ntabwo ari ibintu byoroshye Aba agomba kubyumva. kubimenyera ko gusa ntitwamaze kumwe, hari ikindi kintu kidutandukanya. Oya, twabaye umwe yego, ariko biba bikwiriye yuko kugira ngo tube umwe bya nyabyo tubyereke isi yose, famille, ego. Okay. Kamari, Kamari, wumva wiyumva ute? Mama. Karame. Nakomeje kubabaza ahantu Bobo ari, ariko ntimushaka kumbwira. Njye natekerezaga ko ari hano mu rugo, none nabwo sindi kumuhamubona, na telefone ye ntabwo iriho. Bobo ari hehe? Rero nuko nyine twakwihoreye kubera ko nta mbaraga wari ufite, tukumva kubikubwira ntacyo byakumarira, ariko mbabona nawe ari kwa muganga. Kuki? Arwaye iki se? Nawe nuko nyine ari muri koma, nawe ntabwo ameze neza, ntabwo nzi icyabiteye, ariko nyine nawe ari muri koma. Nubwo gusa twangaga kubikubwira bitewe na condition wari urimo. Mama, ntabwo ibyo ngibyo mbyitayeho, sinitaye ku byo arwaye, sinitaye, sinkeneye no kubimenya icyatumye ajya muri iyo koma. Ariko se reka nkubaze, Ariko ku rundi nkeneye ruhande. kumenya, mama, oya. Ku rundi ruhande, umuntu waguhaye amakuru koko uramwizeye? Ibyo yakubwiye nibyo? Mama, njye nikoreye iperereza kuva ku itangiriro kugera ku iherezo. Umuntu wampaye amakuru njye narabikurikiranye, kandi njye nanariza ibintu byose byagiye biba. Mama, Bobo yanyiciye umuntu. Nongere mbisubiremo, Bobo yarabikoze. Uburyo nasohotse mu rugo rwanjye, mama, biteye ubwoba. Iyo uhaba ngo urebe, Bobo yari yabaye nk'inyamaswa afatanyije n'uriya mugore, aza akanuraho ibintu nazi. Yarabanjije ngo tugurishe imitungo y'umwana, bivamo Biki? imitungo. Mama, reka nkubwire, ni byinshi nanyuzemo, mama, ni agahinda mfite. Ubugingo bwanjye n'umutima wanjye mba numva uri kwaka. Nanyuze muri byinshi bikomeye. Ndagusabye nk'umubyeyi pe, ndakwinginze mama, uzi ko nkubaha, uzi ko nkukunda, mbabarira ntujye ku ruhande rwa Bobo. Nanjye ndagukunda, mukazana wanjye. Ntujye ku ruhande rwa Bobo, kuko Bobo yarampemukiye. Oya, na Jizera wubwe yarabyivugiye, nuko nabaye nk'ucanganyikirwa. Aravuga ati Bobo niwe wagize uruhare mu oya, oya we, yarasize bimbwiye ahangaha ubwo Bobo yamwirukanaga. Ni gute rero, mama, ushobora kumbwira ngo uwo muntu amakuru yamaye ntabwo ariyo? Njye ngira ngo biri aho, Bobo ncisha ku ruhande, ncisha hirya hino, sinibaza ukuntu. None se baramwigera? Hari ibintu numva ntashyikira, hari ibyo ntabasha kwakira. Baramwishe? Byagenze gute? Oya mama. Uko wabyumvise? Gusa icyo nzi cyo, ntabwo umutima wanjye umamye ko umwana wanjye yapfuye. None? Ariko icyo baba barakoze icyo ari cyo cyose, niba bakigizemo uruhare. Ruranzamuka reka. Ariko ntabwo mpamya yuko umwana wanjye wapfuye. None se bamushyize he? Ntabwo mbizi, mama. Ubu nicyo nkeneye kugira ngo Bobo ambwire ahantu umwana wanjye n'impamvu yabimuteye. Ese niba ndi n'umugore mubi cyangwa naranamuciye inyuma nkabyara uwo mwana, byari ngombwa ko ajya koko? Mama, isi yanyikaragiye, ibibazo byose wagira ngo ni njyewe byaremewe. Ko Mana, ubu nzaruhuka ryari ko? Ariko kuki, wa Mana we, kuki? Ibaze umugabo twashakanye koko mama, tukabyara umwana wacu wa mbere. Mama, reka nkubwire, Bobo ndamwica. N'urumwishe si ruto. Mama. N'urumwishe si ruto, uriteranyiriza ubusa. Arwariye hariya kwa muganga aho narindi. Yego. Reka njye kumureba, ndamwica mama. Nyamuneka. Ntabwo nshobora kwihanganira. Ntumwica se wariho, nawe ari muri koma. Kamara, nzi ko uri umugore uzi kwihangana. Mama, kwihangana kwanjye kwarangiye pe, kwarangiye. Reka twese dupfe, umuryango wose urimbuke. Kandi umbabarire ku byo ngiye gukora mama. Kamari, ntukore ibyo bintu, ndagusabye. Mama, mbabarire kandi ndakomeje. Bobo na Kamari. Zera! Karibu. Ni karibu. Karibu. Turi bravo. Merci. Ça va? Bisi nyinshi. Ndakubona. Biteze. Ça va? Meze neza. Njye meze neza. Tegura. Sha urahenda. Zee. Bofi. Neza. Iki? Mbese ko babyanze. Ese manze mugiye. Tere, aka ni akantu nkuzaniye. Sha urahinda. Okay, muhereze. Imvundura mbere Zera. Oya, ntabwo ushaka ko ayipfundura ndi hano. Ndende. N'ibyawe. Ndebe. Oya. Zera bite? Kandi kubikira ko buganiriza umushyitsi. Zera ko ari gukongora utuntu, ariko kuvuga guki? Ngo birasa nkaho ari ibintu biryoshye. Ntabwo Ntabwo nk'uyu ugira ibanga. Shamuga ariko niba nareba. Oya, bo nugurutse. Ndetse. Ndakubujije. Ndaza wagiye. Isohoka hano ufunguze. Niza mbe ngufashije. Yakoze kugira amatsiko. Uri kuvumba izo utengewe kubera iki? Mugana rero gukumbuye pe. Kandi nshimye ko wajije no kubivuga. Cyane yaragukumbuye. Ndijije bimbwiye. Yawe ndakuzura umushyitsi w'Urwanda nta kindi. Shaza bibaze kuri kubeshya. Ntabwo wabura kubimbwira ngo uramukumbuye, ngo uramukunda, ngo ndikumva namuhamagara ajya ambwira ngo ndikumva ngiye. Ibi nari kuvuga byose ntubyiteho. None se ko wari ubivuze ukaba uvuze ko ari babeshya. Nagira ngo numve icyo avuga kuko ndamuzi agukunda kubi. Zera ni inshuti yanjye. Yego. Nese bafure mumeze mute? Ça va. Ngize ngo uje gutera ivi. Ndabitera aho batanyemereye se. Kagira ngo nsebe. Ariko Zera uzi ko warongoza umuntu. Nzaba mbibona. Aragukunda. Uzi ko warongoza umuntu wawe. Uzi ko Zera buriya ibintu abibwira byinshi ndapfa no kubyemera. Zera rega ni umusazi. Ariko Mana we. Niba nkunda nzabibona. Nzabyibonera. Amakuru ku kazi se. Ngende muhoberane. Genda aho gushaka icyo cyo kumeza Imana. Tukuze Imana iki? Hari ji, amazi, fanta. Amazi. Amazi. Muzanye amazi. Enjoy. Ashyushye, akonje. Amazi. Ashyushye akonje. Ashyushye. Zera, ashyushye. Kwa muganga bimeze neza. Indi makuru se. Cyane meza. Meze neza. Okay. Miracle se we ari he? Wamukura hese akaba afite akazi ko kujya gukina umupira. Kamariza se yarorohewe? Sha rero nicyo kinzanye. Nategereje ko hagera ndakubura. Nje kubwira uko bimeze. Kamariza koma yayivuyemo. Yayivuyemo, Imana ishimwe kuko cyane, kandi yavuyemo mbona ari muzima, afite akabaraga. Noneho yaratashye? Ntabwo uzi icyabaye. Barasimburanye, umugabo we atajyamo. Ako kanya bamuzanye ameze nabi, no guhumeka byanze. Gutyo mbikubwiye. Bivuze ngo umugore yarakize, umugabo ahita arwara. Yego. Ikigaragara bafite depression. Njye ukuntu bibona, yaba umugabo yaba umugore, bafite depression y'umwana wabo wa wundi wabuze. Birashoboka cyane, ntabwo biba byoroshye. Noneho ari umwana wa mbere se, ni ibiki biri kuba kuri uriya muryango? Ibaze ko ibyago byabo birasimburana. Afite umugabo mwiza. Ntekereza ko bazabona, bafite umugabo w'ibogari kabisa. Bose ntekereza ko rero ruzabona amahoro bamaze kumenya umwana wabo uko byagenze, niba yarapfuye. Ariko wasanga yanapfuye. Oya, Oya, reka dushize twe ni kubitekereza gutyo kuko wasanga akinariho. Ariko birababaje nyine gusa. Bihangane. Kuko umugabo yasubiye muri koma, umugore akivamo, n'umugore bishobora kuma afite none nawe umugore agasubira muri agahita koma. Asubiramo. Umugabo wagize ibibazo, yabuze umwana, ahubwo noneho ashobora no kujya muri koma ya danger. Nari mbonye akaruhuko kuva cyagiye, ndavuga reka nze nduhukire mu biganza bizima, ibiganza byawe. Ibiganza bizima se ni ibyanyu akoze. Kuko ubona nicyo kintu cya mbere kinduhura mu mutwe, rero urabizi. Ubwo ngibyo wa mugani w'abana. Nibyo cyane. Erega mugabo, ntabwo nkwanga, naragukunda cyane, ariko nyine nubwo hari tutabashije kumvikana neza ku byo nyine twabuze imitima yahura, ariko ntabwo nkwanga pe. Urankunda, ongera ubivuge. Ndanze. Ese bikugora iki mbonye? Ndagukunda cyane. Thank you so much. Kuri njye ibyo biranahagije dayeri, kandi ngushimira ubucuti wanyemereye rwose, ndifuza ko bwakomeza ariko unyuze muri mpamagara pana ngende bwawe. Reka njye ntabwo ndi romantique, sinzi icyo Ntawe ariko ngiye kugerageza. Ntawe uvuga ari romantique, rero urabyiga. Urakoze Gerageza ubyiyumvemo. Kutuzirikana, kuza udutuye naho kuri phone. Okay. Ngwerekeze cyangwa mbyihorere? Byihorere, uzamperekeza umunsi wanyemereye urukundo. Ariko mugano ukagigire. Ntabwo inshuti yawe iherekeza umuntu sawa. Rero ibihe byiza. Thank you. Basezererana. Irebere. Nakubwiye ngo wese ngende. Zera! Zera! Yes. Zera we! Hai. Kamariza. Mwe, karibu. Injira wihangane kandi. Sibyo? Ngwino hano. Ngwino hano. Igiye imbere gato. Waba umpaye umwanya gatoya? It's okay. Kandi wihangane. Unyihanganire ku byo ngiye gukora. Ntabwo natekereje ko ariwe muntu ushobora kungambanira bigeze aha ngaha. Bobo, ugatinyuka ukica umwana wacu koko. Kubera umugore. Okay. Mwana, oya. Oya, Bobo.